Reka twerekere kuri cya kibazo nakubwiraga. Nibyo twanavugaga by'ikoranabuhanga n'ibiki byose u Rwanda ruteye imbere. Kuri ubu ngubu abanyarwanda benshi nanjye ndimo bashegeshwe cyane n'ikintu cyitwa fiber cut cyangwa se umuyoboro wa murandasi wacikiye mu nyanja y'Ubuhinde, ukaba wateje ibibazo byari binateganyijwe ko ugomba guteza ibibazo byanga bikunda muri East Africa cyane cyane. Ni abantu baba distributeur, iyo tuvuze babita aba providers, internet service providers, ntabwo turi kuvuga ibigo byabo, ariko ni nk'uko ushobora kumva nyine ngo ikigo runaka gitanga internet, ngiye nkoresha internet yaba naba nkoresha internet yaba naba, ubusanga bariya ni aba distributeur, urumva, ni aba distributeur ba internet. Yego. Baba bayirangura internet, baba bayirangura ku bindi bigo. Ibyo bigo nabyo baba bayirangura handi hantu. Urumva rero abantu batanga izo services za internet cyane cyane muri East Africa ndetse na South Africa no mu bice byo muri ubwo no kuvuga ngo tuvuye nko muri Tanzania ukajya hepfo za Malawi, za Zambia, za ki ukamanuka mu gake, ubusanga nyine hose bagizwe ikibazo guturuka ejo ku cyumweru, nibwo byatangiye kuba ibibazo cyane. Ejo njyewe nari ndi ku streaminga, I didn't want to move from my place, so I wanted to watch the match of Arsenal nanjye nuko kuri live streaming, but I tried it until nyine I was yagendaga nk'umunota umwe gahita yongera ikarudi nkamara ntabwo byashoboka, reka ndebe match none kuri TV kuko numvaga nshaka kuyirebera kuri ntuza bitewe na, ariko byansabye kumuvinga mu gakeya njyewe nabanje kujya bona ibyayo ndi wenda hano internet ikunda kugira. Bivugwa ko yaba ibinyamakuru bikomeye nka BBC na we yabivuzeho ndetse na The New Times ya hano niho ndi kurebera some details, baravuga yuko reasons cyangwa se impamvu zateye iturika ry'iyi cable cyangwa se icika ry'iyi cable ntago details zose ziracyari unclear cyangwa se ntago ziramenyekana neza, ariko abitwa Ben Report, witwa Ben Roberts, witwa wo muri groupe yitwa CTIO muri Liquid Intelligence Technologies, yatangaje kuri X cyangwa se kuri Twitter, aravuga ngo amakosa yatangajwe muri mu bibazo bya internet muri East Africa yaturutse kuri submarine cable system ndetse n'ikitwa Seacom cables zagize ikibazo. Ben agatangaza yuko submarine cables zo muri Red Sea, no kuvuga mu nyanja itukura, eshatu zagize ikibazo, iyitwa Seacom, iyitwa AIG ndetse na AAE nazo zabaye nk'aho zishwanyutse mu gakeya, ariko kugeza n'aka kanya ntabwo barazirepara cyangwa se ngo bazisubize ku murongo, ari nayo mpamvu nyine ahantu henshi habaye outage, no kuvuga ntuza internet itaboneka neza. Rero iki ni ikibazo kibaye ku nshuro ya kabiri, ikibazo kibaye ku nshuro ya kabiri, hari ikindi gihe kitarambiranye byigeze kuba, ariko muri uyu mwaka ni inshuro ya kabiri bibaye, kuko mu kwezi kwa gatatu nabwo byarabaye. Urumva byari byatewe byatekerejwe ko bishobora ko byatewe n'urutare rwari rwara slidinze, ni ukuvuga hari igihe urutare rusa naho kubera igihe kinini cyangwa se pressure y'amazi simbizi ukuntu biba byagenze, ariko urutare rushobora gusaduka hanyuma rukaba rwagira ikintu rwangiza, cyane ko cable zari zacitse hafi y'inkengero zegereye Côte d'Ivoire, hanyuma byaje gutuma nyine submarine cables zari ziri kunyura hafi y'aho urwo rutare rwaturutse ku nkengero zegereye Côte d'Ivoire zigira ikibazo. Icyo gihe rero nabwo byateje ikibazo cyane, n'ubu ngubu rero biratekerezwa ko bishobora guteza ikibazo, nubwo bitavugwa neza ngo ibi ngibi biraza kumara igihe kingana iki kubikemura bigeze hehe. Kugeza aka kanya ibihugu bigera kuri 13
biri muri West Africa nicyo gihe byari byabere muri Côte d'Ivoire niho ibihugu bigera muri 13 byari byagize ikibazo kubera ahani mu kwa gatatu ariko kuri uyu munsi ho muri Kenya byabaye ikibazo gikomeye cyane ku buryo aba internet service providers barimo Safaricom barimo Airtel barimo Telecom Kenya bose bagize ikibazo kabisa ku buryo abakiriya babo bari kwijujuta yitwa Safaricom yo yavuze yuko hari mezire zahise zifatwa kuvejo bikiba kugira ngo bagerageze kugabanya amadega cyangwa se kugerageza kudatuma serivisi zihagarara nubwo bwose iyo internet twavuze itagenda neza ariko byibuze irahari irahari iragenda nawe byibuze irahari kandi ni ibintu byumvikana aho kugira ngo ubure byose wabona duke wafata duke wafata ariko wabonye ikintu byateje ikibazo ejo niriwe mbibona hano mu Rwanda ibaze ko wamugani bino bintu hari nk'abantu babakoreye ku ma internet akazi kabo ka buri munsi wenda nkaho katuvuge nk'abantu bakoresha ama YouTube bakeneye internet kwa uploading ibiki n'ibiki urumva ibintu byinshi babyahagaze nari ugari kubona nibyo bya ama YouTube gusa abantu benshi bakoreye mu office nubwo wenda byabaye ku cyumweru ariko hari n'abantu kwaba bakora ku cyumweru cyangwa se bakoreye no mu rugo akazi kakomeje gukorwa n'ikimenyimenyi n'ubu iyo umuntu yicaye ahangaha hari igihe afungura ikintu gisaba internet kandi bikemera bisobanuye ko rero no mu Rwanda kimwe no muri Kenya bari bafashe inyindi nyigamba zo kuvuga bati turahangana n'iki kibazo mu gihe cyose fibre zitarasanwa ngo zisubire ku murongo wazo wihariye zisanzwe zikoresha ariko ibihugu byagizweho ingaruka ni Tanzania Burundi Uganda ndetse n'u Rwanda urumva ni East Africa muri rusange abakongomani bo niba bafite internet bashobora kuba bayibona iturutse mu nyanja ya Atlantique urumva ariko twebwe tuba supplied cyane n'imiyoboro ituruka muri iki gice Indian Ocean cyangwa se Red Sea uretse ko iyo tuvuze ngo Red Sea n'ubundi iyo cable niho byacike ariko n'ubundi izo cable ziba zimanuka muri Indian Ocean kuko Red Sea itimanukira muri Indian Ocean urumva inyanja y'Abahinde rero niyo du supplying internet bikaza twebwe bitugeraho buriya rero binagoranye buriya abanyatanzania cyangwa se abakenya nibo bantu baba bafite amahirwe yuko nubwo bwose bagira outages cyangwa se internet failures ariko bo baba bashobora kuvuga bati byibuze ni twebwe igeraho bwa mbere mbere yuko ikomeza ahandi ibayatubanjeho twebwe yego bazo kuri internet byitwa fiber n'ubundi abazi physique barabizi neza ko umuvuduko w'urumuri wari munini cyane ku buryo n'ubundi iba yihuta bihambaye ku buryo iza nyine nk'urumuri nibyo bita optique nyine na kuvuga ngo wendira abanza hane ngariho ize kwihuta cyane kandi igenda gakeye hose iguruka kimwe no kuvuga ngo icyo kintu ufati niba bayikonekse cyangwa se bakayi projecta iri nko muri Amerika cyangwa se muri za Siberia hafi y'agasongero ka kisi igera mu Rwanda n'ubundi nta muntu tushize ibiza direct kabisa yirukana nko nyine urumva icyo 5G izaza nayo cyo nayo kandi igomba kuzajya ibinyura muri ntuza muri fiber eh 5G ishwa kunyura muri fibre optique ishobora ariko no gukoreshwa ivuye mu kirere kuko nk'ubu ngubu ntekereza ko ibi bibazo Elon Musk umugabo wigaragaje cyane nk'umuntu ukunda kuzana udushya n'impinduramatwara muri technology we afite ikitwa Starlink banayiintroduise mu Rwanda dayere ubu ngubu ngira ngo kwinstara Starlink bishobora kuba bitwara amafaranga atagera ku 650,000 niba utaragabanyijeho gatoya aho uba ufite akantene kawe ka satelite kawe gatoya gakonekitana n'indi satelite ya Elon Musk iri mu kirere afitemo udusatelite twinshi ibihumbi nka 100 cyangwa niba ari ibihumbi nka 100 sinzi ibyo ari byose yashyizeyo nyinshi ntabwo nibuka umubare precisely ariko ho icyo aho waba uri hose ufite iyo ako gasatelite kandi kakarisiva
We connecting a new yindi. Itibanuka ikaza aho ngaho igahita iguhereza bitabanje kunyura ibyo bintu byo mu nyanja byarabirebye aba bati se ibintu ngo ubwato burakigonze ukibuye kiguye bati this is bullshit. Gusa nta kibazo byagira bitewe n'ikirere. Oya nta kibazo byagira. Ko ikirere nubundi habayo hasanzwe habayo amasatelite menshi ibihumbi n'ibihumbagiza kabisa by'amasatelite. Kandi twe tuba ari udusatelite dusa naho ari dutoya. Yari yavuze yuko mu gihe kitarambiranye afite gahunda yo gukavaringa the whole planet ariko abantu ba conservateur cyane ba bikirere cyangwa se ba nature barabati no tugomba gukomeza kubona urumuri rw'izuba uko bikwiriye urumva kuko utwo tunuza tubaye twinshi cyane mu kirere bisa naho bishobora gufata kumera nka bouclier nkuko wabuza nyine ritara kumurika hano hasi bikarimita right izuba ni yego kandi bihita bibangamira ibimera byinshi cyane kandi iyo bigiye kubangamira ibimera natwe biba bigiye kutubangamira bigiye kubangamira rubanda nyine kuko ibimera nibyo urwo rumuri rw'izuba nirwo rutanga photosynthese nirwo rukora photosynthese iyo photosynthese kavamo umwuka duhumeka urumva bikanatuma n'ibimera nyine bibaho kuko bikura bitabaye ibyo rero abantu bakomeza nyine kwikorera amavumbura yabo ariko iyo tudatekereje ku ngaruka bizagira ku kiremwa muntu akenshi usanga hari amatekinoloji ashobora kuba ari harmful ari very harmful nk'ibintu byitwa babyita amasonar les ondes sonales ondes sonales ni ibintu biba mu nyanja n'intwaro baremye imbunda ushobora kurasa ubwato ntihaze umuriro ahubwo hakaza amasonari urumva urumva ariko yangiza cyane ibimera n'inyamaswa zose zo mu nyanja kuko zo kubera ko n'ubundi zikomunika nk'amasonade zikoresha amasonari urumva zo iyo rero bahita bazivangira muri frekanse yazo ku buryo zimwe zihita zinapfa rimwe na rimwe hari amaleta yagiye yihakana ko yabigizemo uruhare ariko ugasanga nk'amabarene nk'igihumbi barene igihumbi zapfiriye rimwe zaje ku nkengero kandi barene igihumbi no ku isi ubusanga n'ubundi hasigaye ibihumbi bike urumva kuba rero wabona nk'imirambo y'amabarene n'andi mafi uhita ubibona ko hari ikibazo gikomeye kandi akenshi inzego z'ubutasi cyangwa se zikunda kuza zihuta kugira ngo zikiriyaringe abantu batarabibona cyane ariko birangira tubibonye ibintu byabereye ku isi wabihishe ute